turabasuhuje inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu, turabifuriza ibihe byiza aho muri hose, haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi. Ikaze muri iki kiganiro dutumiyemo Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Turagushimiye uyu mwanya wigomwe kugira ngo uze muri iki kiganiro. Turizera ko mumeze neza. Tumeze neza, uretse ko kubasaza muri iyi minsi ntibyoroshye, hari ubushyuhe bwinshi nk'ubwo kera nkiri umwana nigeze guhura nabwo mu kibaya cya Bugarama na Bujumbura ndi muto. Bwari ubwa mbere mpura n'ubushyuhe bumeze butyo, kuko ubundi twe dutuye ku misozi, ariko aho ngaho ho ni ikibaya gishyuha cyane cyane. None ndabona no mu Bufaransa, mu gace ko hagati mu Bufaransa hashyushye pe, 35 degrees Celsius. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko biguha ubuzima, bigatuma nanone umuntu yifata neza. Kandi nkumboneraho kuramutsa Jean Claude Murindahabi, ndamutse n'abakurikiye ibiganiro byacu nk'uko dusanganywe. Mbizeza kandi ko igihe cyose tuzajya tugomba kugira icyo tuvuga, nzajya nitabira ibyo nsabye, tukaganira, tukavuga ibyo tuzi ku mateka, tugakora na analyse y'uko ibintu byifashe muri iki gihe n'uko bizaba bimeze mu minsi iri imbere. Murakoze. Urakoze cyane Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Twagutumiye rero kubera ko uri umwe mu bantu bazi Ambassadeur mushya w'Ubufaransa mu Rwanda, Ambassadeur Antoine Anfray. Bitari biriya by'uko dushobora gusoma mu binyamakuru batubwira uwo ari we, kuko we wabashije guhura nawe muri ya myaka wari ambasaderi w'u Rwanda ino mu Bufaransa, muri ya myaka ya hagati ya za 1994. Ambassadeur Antoine Anfray yize amashuri atanga ubumenyi mu bya politike n'imiyoborere y'inzego zo hejuru mu butegetsi. Akaba kandi yaranabaye sous-préfet wa Aude hagati y'umwaka w'2000 na 2003. Aba n'umujyanama wa mbere muri ambasade y'Ubufaransa i Nairobi muri Kenya, ndetse na Ankara muri Turkiya hagati y'umwaka w'2006-2009. Aba kandi n'umujyanama wa ambasaderi w'Ubufaransa mu Bwongereza hagati y'umwaka w'2011-2014. Yabaye na ambasaderi w'Ubufaransa mu gihugu cya Niger hagati y'umwaka w'2014 n'umwaka w'2015. Ambassadeur Antoine Anfray ari mu bavugwa kenshi muri ya raporo y'impuguke mu by'amateka yayobowe na Vincent Duclerc. Muyibuka yuko herutse gusohoka, aho nyine bamuvuze ko ari umwe mu baburiraga inzego zo hejuru mu Bufaransa, ndetse n'abandi barebwaga n'ari amakimbirane yavuyemo n'intambara hagati y'umwaka w'1994 ko ngo yavugaga ko bititondewe bishobora kuba byavamo amakuba arenze n'iby'intambara. Nuko nguko muri iyo raporo babivuga. Ambasaderi mushya w'Ubufaransa mu Rwanda Antoine Anfray akaba ari umugabo w'imyaka 58. Ariko rero kumenya umuntu ntabwo ari ukumuvuga nk'uko nguko gusa, ahubwo uwamutubwira birenze ibyo ngibyo neza kurushaho ni wowe Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana, kuko wagize igihe cyo guhura nawe mu rwego rw'akazi. Ni wowe rero rwose tugira ngo twumve uko umuzi mu buryo burenze ubwo ngubwo. Ijambo rya Ambassadeur. Murakoze. Nibyo koko Antoine Anfray twamenyanye akiri umusore cyane, afite imyaka niba afite 58, ubwo yari afite 28 tumenyana, kuko twamenyanye muri 1991 akigera muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga. Ni nacyo navugaho, kuko urebye n'iriya raporo Duclerc ntabwo ivuga ibyo yakoze muri Turkiya, ntabwo ivuga ibyo yakoze i Nairobi cyangwa muri Niger
cyangwa n'ahandi hose yagiye akora, bavuga ibyo yanditse cyangwa yavuze hagati ya 1991 n'imyaka yakurikiyeho mbere ya jenoside. Ni ukuvuga ko ibyo yavugaga icyo gihe n'ibyo yandikaga hari harimo ubushyuhe ku mutima, yaraterwaga n'ubuto, yaterwaga n'ibyo yumva n'ibyo abwirwa. Ntabwo yari afite experience y'u Rwanda yaba yarabonye cyangwa yaba yarabayemo icyo gihe, ntabwo yari azi. Twavuganaga rwose ari umuntu ufite ubushake cyakora koko, kandi ukabona ateze amatwi cyane kubera ko yari muri stage icyo gihe, yari akiri kwihugura mu byerekeye diplomasi. Akenshi rero nge naganiraga nawe iyo nabaga ntegereje kwakirwa n'abari bamukuriye, ba diregiteri cyangwa abandi muri ministeri, cyane cyane mu gihe cy'umudamu witwaga Madame Boivino niwe wari umukuriye. Ikindi kandi nibuka nuko yakundaga no kwakira abayobozi b'inkotanyi, FPR inkotanyi hano i Paris, n'abandi baturutse ahandi babihozagara. Yarabakiraga cyane kugira ngo ndakeka nanone amenye ukuri kwibera ku mpande zombi. Ibyo rero nabimushimira ko wabonaga afite amatsiko kandi yiga vuba. Icyo muvuganye none ugacya atakibagiwe. Icyo ni ikintu uvuze ngira ngo ntikigire uwo gicika, cyuko bitandukanye nuko abantu bashobora kwibwira. Igihugu cy'Ubufaransa muri kiriya gihe cy'intambara cyageragezaga gutega amatwi impande zombi zari zishyamiranye. We yarabikoraga cyane, ndetse agakora nyine na za raporo. Niyo twaganiriye mbere ntegereje kwakirwa, kuko ushobora kugenda ugasanga directeur wa Afrika cyangwa w'agace karebana w'akarere kari mu Rwanda cyangwa ushinzwe dosiye y'u Rwanda, ukaba wasanga afite indi mirimo, ugategereza nk'iminota 5-10. Ubwo rero muri kuganira ko ati mu Rwanda byifashe bite, mu ntambara byifashe bite, ese ibiganiro hagati ya guverinoma na FPR bigeze he, biragenda neza. Mukaganira mutyo kugira ngo amenye, mbese bamwe basigaye babyita ngo ni update, amenye ibishya, ashyira ubwenge ku gihe, ntafate gusa ibyo yamenye ejo hashize. Icyo kintu narakimonanaga. Ikindi nuko nabonaga iyo yavugaga yasaga n'ushaka kugaragaza nanone ko leta y'u Rwanda yari ikwiye kureka ibintu bikihuta, FPR ikinjira, FPR ikaza mu butegetsi. Icyo kintu yari agifite, kandi ntabwo cyari kibi muri icyo gihe, ariko wabonaga afite iyo tendance. Ndetse bamwe mu bakozi bo muri ambasade bakambwira bati uriya musore twumva ko yaba afitanye umubano udasanzwe na FPR. Nkababwira nti ni Umufaransa, niba aricyo bahamushyiriye ni mumureke akora akazi ke, natwe tuzakora kacu. Ntabwo twari kuvuga ngo reka dusabe ko bamuhana cyangwa bagira. Yari afite ibitekerezo bye, yari afite ukuntu yabibonaga, ahubwo byatumaga natwe tumenya aho duhera kugira ngo duhitishe ibyacu. Ikindi rero navuga nuko mu by'ukuri ukurikiye n'ibyagiye bimubaho nyuma, ubwo noneho tuvuye muri 1991 na 2 ugakurikira ku byagiye biba muri za ambasade yayoboye cyangwa yakozemo, ntabwo yagiye ngo abe imfabusa ngo agende ari umuntu ukurikira. Yagiye afite icyo twakwita personality. Aho yaciye yaragaragaye, naza kubigarukaho mu kanya. Bivuga rero ko ari umuntu ufite personality yihariye ibyo ari byo byose. Ariko nanone ngarutse kuri raporo ya Duclerc, hari aho nagiye mbona bamuvuga basa n'abakabya ko muri icyo gihe yari afite imyaka 28 cyangwa se 30, ko yaba yari yaramaze gusobanukirwa iby'u Rwanda, azi neza ko hazaba jenoside, mbese azi ko ngo leta y'u Rwanda icyo gihe ari leta y'abahezanguni, ko asanga Ubufaransa bukwiye guhindura gahunda. Byarantangaje kuko sinigeze ngiye mbimubonamo yiha kuba umucamanza kuri leta y'u Rwanda.
ibyo byarantangaje cyane. Twe twamubwiraga ibyo tubona, twaba dufite amakuru yanditse tukayabagezaho. Niko bigenda muri ambasade, iyo ushaka igihugu ukoramo gikurikira neza ibiba mu gihugu cyawe, ubagezaho amakuru yose, ntacyo ushobora kubahisha, kuko baba bafite na ambasaderi mu Rwanda. Mvuze iby'u Rwanda n'Ubufaransa, icyo gihe hari ambasaderi witwaga Martre, wari uhamaze igihe kandi yari umuntu w'inararibonye, wari ukuze, wari ufite amayira hose, ntaho atageraga. Iyo yashaka kubona perezida Habyarimana uwo munsi bararaga babonanye. Iyo yashaka kubona minisitiri runaka yajyaga kumureba, cyangwa minisitiri akajya kumureba. Ambasade y'Ubufaransa rero i Kigali yari ifite amarembo yaguye, ashobora kubona inkuru zose ziba mu mashyaka yose. Uretse ko icyo gihe havugwaga ko Martre wenda ambasaderi w'icyo gihe ategeraga cyane abo muri opposition, ariko njye nabajije abayoboraga opposition, babaho muri MDR, babaho muri PSD, barambwira bati Martre twarabonanaga rwose, ariko natwe tugakeka ko ashyigikiye perezida kurusha uko adushyigikiye. Ndababwira nti nyine niko bigenda, none se ko yari ahagarariyeho igihugu cye, ariko ni ukuvuga ko yari afite imiryango imugeza hose. Ambasade, umbabarira nguce mu ijambo gato, hari aho ukomoje ku cyo ubona cyagutangaje cy'uko uyu mwambasaderi mushya Antoine Anfray, ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda, ko muri raporo Declare usanga baba barabikabirije bavuga ko yaba yarabaye nk'uteza akamo, avuga ko ibintu bititondewe bishobora kuba byavamo amakuba arenze intambara n'ubwicanyi ndengakamere bwagera ku kigero cya jenoside. Hari aho nasomye mu kinyamakuru cy'inaha Le Monde bavuga ko ibyo yabonaga byose, ibyo yakurikiranaga bijyanye n'ariya makimbirane, ko yabyandikaga, ndetse ngo hari ibyo yaje kwandika nyine agaragaza izo mpungenge, hanyuma ngo biza kumuviramo kuvanwa, kwigizwayo, avanwa mu biro byari bishinzwe donc direction des affaires africaines et malgaches DAM, ngo ayivanwamo kubera uko yari yitwaye gutyo. Ntaho bijya gusa n'ibyo ngibyo by'uko ngo yaba yarateje akama avuga ati ni ibintu nibititonderwa kurusha uko byari bimeze ko byavamo amakuba. Ibyo ngibyo byanditswe n'icyo kinyamakuru, ntaho bijya guhurira n'ibyo, urabivugaho iki muri make? Njyewe nkeka ko atari byo, nkeka ko atari byo, kuko si we wenyine wavuye muri iyo direction, kuko muri za 1992 wayoboraga direction Afrique yari Bwana Diju, Paul Diju, wigeze no kuba ministre w'iyi repubulika dutuyemo, nawe yarahindutse, kandi yari umuntu rwose w'inkoramutima wa perezida Mitterrand. Nyuma yaho haza undi witwaga Madame Boisvino, nawe aza kuhava ajya kuba ambasaderi muri niba ari muri Mexique, niba ari muri Argentine, sinibuka, ariko ni muri Amerika y'Epfo. Haza undi wari directeur noneho furu witwaga de la Sablière. Urumva iyo abo bose bagenda bahindagurika, n'abakozi bakorana nabo barahindagurika. Ntabwo rwose nge sinigeze numva ko baba baramuvanyemo kubera ko yari nararibonye, kubera ko yarebaga kure. No, ni imyanya yarangije stage bamushyira ahandi cyangwa ajya ahandi, ariko ntabwo ari igihano. Biriya banditse muri iriya raporo harimo ibibazo bikomeye, kuko bashaka guhindura context y'icyo gihe bakayishyira muri tension iriho ubu ngubu hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa, ariko ntabwo ariko byari bimeze. Nta mukozi nzi wigeze yirukanwa cyangwa ahindurirwa imirimo ngo nuko yaba avugisha ukuri. Ntabwo ari byo rwose, kuko n'abamuhinduye, abamusimbuye nyuma bakomeje gukora ku kazi kandi bagakora. Ubufaransa ni igihugu kigendera ku mategeko, aho nibuka, ariko n'inyuma hatarebana n'u Rwanda, aho yavuye asa n'uhamagajwe igitaraganya ni muri Niger. Hashize imyaka 5, kuko icyo gihe nakurikiranaga ibibe muri Niger, hari amahane hagati y'umva, hari igihe cy'amatora, noneho
asa n'uvuga cyane ararenza kuko ambasaderi hari aho atagomba kurenza agaragaza ko atoranyije uwarwanyaga perezida wariho washaka kongera kwitoresha baravuga ati ibi bintu nibigenda gutyo bizazana amahane mu gihugu hagiye kuba intambara hagiye kuba ibi n'ibi noneho perezida wa Niger aravuga ati ambasaderi wanyu ni mu mujyane ntabwo mushaka ndumva ari nayo poste ya nyuma y'uwo ambasaderi yagiyemo buriya yavuye muri Niger ntibamwirukanye ariko basabye ko Ubufaransa bumucyura ku buryo atarangije na manda y'imyaka 3 kuko ubundi bagira imyaka 3 barangiza bakaba bashobora kuhagumishaho cyangwa bakabimura ariko imyaka 3 n'intarengwa sinzi niba ubyibuka abona cyaka wenda icyo gihe warabikira mu mashuri uri ambassadeur Martin navuze yarangije manda noneho mbere yuko ataha perezida Habyarimana aravuga ati yandikira Mitterrand ibarwa rwose n'ubundi ayifite amubwira ati nyakubahwa perezida murabona ko tugeze ahantu hakomeye ahantu ho kumvikana na FPR kugira ngo amahoro agaruke mu gihugu none ndagusaba nkomeje ko ambassadeur Martre umurekera mu Rwanda tugakomeza tugakorana kugira ngo akomeze dufashe nkuko bisanzwe nuko icyo gihe ndibuka ko byanasakuje hano mu Faransa abanyamakuru bamwe barabyandika bavuga bati ese perezida Habyarimana niwe usigaye ashyiraho ambassadeur b'u Faransa mu Rwanda naho muri opposition babisamira hejuru ati perezida wacu niwe usigaye ushyiraho ambassadeur nuko ati Martre niba Habyarimana mukomeyeho nuko afite ibyo amukorera bidasanzwe ari by'ambassadeur ibyo byarabaye nuriya rero Antoine Afray yavuye muri Niger mu buryo butari bwiza yahavuye ameze nk'uwirukanywe ariko babikorana ubupfura Ubufaransa buramucyura ako ni ka trait de caractère nako kagaragaza ko atari wa muntu urebera agaceceka keretse wenda bifitemo inyungu tutazi ariko ubundi yabonye ibintu bitagenda arabivuga koko ambasade ukomoje ku kintu nyine kijyanye n'ikibazo n'ubundi nkurikizaho ni cy'uruhare rw'igihugu umwambasaderi agiye guhagararamo igihugu cye uruhare kigira mu kumwemera nabyo ntabwo umuntu yavuga ko ari ikintu cyoroshye kuko Ubufaransa bwari bwaragiye butanga ambassadeur kuva mu 2015 bwagiye butanga ambassadeur rwose i Kigali bakamwanga noneho bituma nyine hari hashize imyaka 6 yose kuva mu mwaka wa 2015 Ubufaransa nta ambassadeur bwari bufite mu Rwanda bari bahari nabakoraga imirimo yindi ijyanye na ambassade kugira ngo hagire igikorwa uyu rero rwose yaremejwe kuwa 6 none kuba yemewe no kuba yaratoranyijwe n'inzego z'ubutegetsi hano mu Bufaransa ngira ngo babanje gushishoza utazagirwaho ingingimira na Kigali nuko nguko bimeze kuko n'igihugu agiye kubamo ambasaderi babifiteho ijambo ku izina ryatoranyijwe bafite ijambo kuko ntushobora kuba ambasaderi igihugu bagiye kukoherezamo kitakwemeye ntibishoboka nkanjye muhaye urugero muri 89 na Addis Abeba noneho baza kunjya kara bati turashaka kujya kuba ambasaderi mu Bufaransa ariko ntugire icyo uvuga kuko kandidature yawe ntiremerwa barabikora nkira Addis Abeba kugeza aho nemerewe maze kwemerwa niho bambwiye bati noneho ushobora gusezera ku gihugu ukoreramo ndetse n'intambara yari itaraba nako oya ni muri 19 mu kwezi kwa 9 navuze 89 ariko no kubera ukwezi kwa 9 nyine barambwira bati witegure gusa utangire usezere ushobora no kumenyesha abandi ko wabaye nome nuko natangiye gusezera aho bambwiriye ko kandidature yanjye yemewe naho ubundi iyo batemera badahita bemerana gukomeza kuguma muri Ethiopia ngakora kugeza igihe bizashobokera cyangwa se bakanga nyine sinzi kandi byagiye bibaho
rimwe na rimwe hari ibihugu byagiye byanga abambasaderi twatangagaho candidature, hakaba natwe abo twanga, hakaba abo twangira, hakaba n'abo twirukana. N'iryo u Rwanda rwagiye rwirukana bambasaderi, hari n'ambasaderi w'Ubufaransa rwose ndabyibuka mu 1970 cyangwa 71, icyo gihe nakoraga ahantu hari hafatanye na ambasade. Icyo gihe bamufatishije indege baravuga bati ntabwo tugushaka. Ndabyibuka byarasakuje i Kigali ko birukanye ambasaderi w'Ubufaransa hari igihe cya Kayibanda, ariko byarabaye. Nukuba rero ko igihugu ukoramo y'uri ambasaderi kiba gifiteho kikureba kandi gikurikira imirimo yawe, warenza cyangwa wabangamira inyungu z'icyo gihugu bakaba basaba ko utaha iwanyu. Birumvikana rero yuko kuba Ambassadeur Antoine Anfray yemewe n'ubutegetsi bw'i Kigali nuko bumva bamwishimiye. Ntabwo ari uko bamwishimiye gusa, ahubwo nge nibajije niba bataranamusabye, kuko iyo urebye iriya raporo ya Duclerc niyo bashingiyeho bongera bashaka kubaka undi mubano mushya hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa. Iyo urebye rero muri iriya raporo siyo bavugamo wenyine, ariko ukuntu bamuvuga wagira ngo ni umuntu w'igitangaza warebye kure cyane, ndetse ni nk'aho bavuze bati yatahava ngo ave muri iriya service ya affaires africaines malgaches, basaga n'abashaka kuvuga bati yatahava, iyo batamukura muri iyo service na jenoside ntiyari kuba. Ugasanga nyine ari ikintu cyo kubaka mite, ni mite bubatse. Sinajya kuvuga ngo mvuge ko Perezida Kagame ariwe wamusabye, ariko iriya raporo ifite uruhare runini mu ishyirwa rye muri ambasade y'Ubufaransa mu Rwanda, kuko baramuvuze cyane, byagiye bigaragara ko ariyo bashingiyeho kugira ngo abe nk'umuntu w'igitangaza uzi u Rwanda cyane, kandi ntawe haruzi keretse niba afitanye umubano tutazi wenda mu miryango, ntawe wamenya. Burya dushobora no kugira ikene wabo gishingiye ku rugo umuntu aba yarubatse. Ibyo ngibyo sinabihamya, ariko hari bamwe babiheraho kugira ngo babegereze igihugu runaka kubera ko wenda bafitemo ikene wabo cyangwa iki. Ibyo ari byo byose nk'uko wabisobanuye nawe ubwawe, wahuye nawe nk'uko twabibonye mu ntangiriro uwo ari we, imirimo yakoze n'ibyo yize bijyanye n'umurimo nkuriya. Noneho rero kubera yuko ibihugu byombi biri gushaka no gutsura, kongera gushyira ubushyuhe, kugarura umwuka mwiza mu mubano hagati y'ibihugu byombi, umuntu yavuga yuko binanoze, binakwiye kuba habonetse uwo ibihugu byombi byumvikanaho. Icyo ngicyo ni ikintu cy'ibanze. Ariko noneho kuba twarabonye abayobozi bakuru b'ibihugu byombi bafite ubushake, ndetse bikaba biri kujya mu bikorwa y'uko uwo mubano rwose wongera ukajya mu buryo, hakaba hagiye na ambasade. Hari abahita bavuga bati ibintu rero biratunganye, ambasaderi nyine agiye kuba ambasaderi, akora akazi ke, ibintu ni urwijyane, biroroshye. Namwe niko mubibona, ambasaderi yagiye mu mirimo mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo ari ibintu akazi azakora ku buryo bworoshye nka ambasaderi, cyangwa abantu bakurikije nyine n'uwo mubano uko wabaye n'icyawutokoje n'uko ibintu byifashe n'ibidashobora guhindurwa ari byo by'amateka hagati y'ibyo bihugu byombi. Hari n'ibijyanye n'imitegekere y'igihugu cy'u Rwanda muri iki gihe. Mwege mubona umuntu yavuga ko ari akazi kazagenda ku buryo bworoshye, abaye koko ari umuntu koko ambasaderi uhagarariye Ubufaransa, pays de droit de l'homme, igihugu cy'intangarugero mu burenganzira bw'ikiremwamuntu, ni akazi kazamworohera. Mwege murabibona muta ambasaderi? Nta wavuga ngo ibizaba twaba tubizi, ariko umuntu agerageje gufata loupe akareba neza yasanga bitazamworohera na busa. Agiye ahantu yisanga, byo nabyemeza,
kuko n'ibinyamakuru mu Rwanda byatangiye kwandika ko ari umuntu w'inshuti y'u Rwanda, uzi u Rwanda kandi utegerejwe kugira ngo umubano w'ibihugu byombi ugende neza. Ibyo nibyo koko, ibyo nibyo arategerejwe, ariko hari ubwo biyibagiza ko atari ambasaderi nk'u Rwanda w'iki gihe cya Perezida Kagame. Ambasaderi w'u Rwanda muri iki gihe aba ari militant wa FPR, ibyo akora byose n'ibyo bamutegeka buri munsi. Nta mutima nama aba asigaranye ku giti cye, aba afite umutima wo gutega amatwi no kumviriza no kubahiriza ibiturutse i Kigali. Ambasaderi Antoine Frérero, ikindi tugomba kumenya nuko we ntabwo azaba ari wenyine. Icya mbere afite inyungu z'igihugu cye agomba kubahiriza, ariko azaba afite n'abamufasha mu mirimo ye. Afite abajyanama ba conseiller, akagira abo bita ba secrétaire d'ambassade cyangwa ba attaché, ni ukuvuga abashinzwe imirimo ya buri munsi. Nizeye ko azaba afite wenda na attaché militaire, akaba afite ba maneko bamufasha kumenya ibibera mu Rwanda, noneho akagira n'abantu azi mu Rwanda. Nizere kandi ko atazagenda ngo ahumirize ngo avuge ati bariya bakorana na FPR, bariya ntibakorana nayo, abatakorana na FPR reka batera umugongo. Nizere ko azifata nk'ambasaderi w'Ubufaransa, nk'uko bivuze, ambasaderi w'igihugu cyubahiriza kwishyira ukizana kwa buri muntu, kubahiriza ikiremwa muntu, kubahiriza umuco w'ubutabera n'izindi ngengabitekerezo dusanzwe tuzi ku Bufaransa. Ubwo rero nabikora nk'uko mbikeka, niba atagiye ngo abe ingambanye ngo agambanire umutima nama we, bagambanire n'abanyarwanda n'igihugu cye, azabona byinshi bishobora kutamushimisha. Kuko sinumva ukuntu ambasaderi w'Ubufaransa yagera i Kigali akabona bafunze kanaka, akumva ko uwo munsi bateye Bernard Ntaganda, ko inzu ye bayishwanyaguje, ko bashatse no kumwica, akumva ko uwo munsi bafashe Madame Idamange, ko bafashe kanaka, ko bagiye kwica kwa kanaka. Ndumva uko mwibuka n'ukuntu yagiye yifata nyuma, ibyo bintu bishobora kugeraho bigatuma ahungabana agashaka kuvugisha ukuri, noneho bikamutera ibibazo, cyangwa se akaba yakwizera ko afitanye umubano mwiza cyane n'ubutegetsi bwo mu Rwanda, akajya kubabwira uko abibona, nabyo bikamutera ibibazo. Nkeka ko ikibazo cya mbere, defi, ingorane za mbere ashobora kuzahura nazo ni izo ngizo. Ni ukugenda akifata nk'umuntu nyamuntu, akifata nk'umuntu w'Umufaransa kandi wakuriye akarererwa muri civilisation yo kwishyira ukizana mu Bufaransa bwe n'ibihugu bindi yagiye akoramo yarabigaragaje. Niger ni igihugu gifitanye relation zikomeye cyane n'Ubufaransa, ariko ntabwo byatumye aceceka ngo areke wari perezida yongera imyaka uko ashatse, ahohotere abataravugaga rumwe nawe. Yagize icyo avuga, noneho arabizira. Nkaba rero nizeye ko mu Rwanda Antoine Frère atazagenda ngo bamupfuke amaso ngo uri umwana wacu, kera wavuze ko abatutsi bagiye kwicwa, wavuze ko hari risque y'intambara cyangwa y'ubugizi bwa nabi bwinshi, ngo noneho ubaye iwacu uzajya wemera ibyo dukora bibi. Sinjye nkeka ko atari uko bizagenda. None ambassadeur, wari utanze urugero rwumvikana rw'uko nko muri Niger atigeze ajijinganya mu kuba yavuga icyo yumvaga yemera kandi abona nk'igikwiye kuba cyakorwa kigafasha igihugu yarahagarariyemo Ubufaransa. Ni ibintu byumvikana ko ari umuntu uhagarara ku maguru ye yombi, akavuga adashatse kuba yapfukirana ibyiza yumva yifitemo. None hari itandukaniro nyine ry'uko byari byifashe muri Niger n'uko ubu ngubu bihagaze ku Rwanda, aho bari kugerageza kongera gutsura no kugarura umwuka mwiza hagati y'ibihugu byombi. Ntihashobora kubamo kwigengeserera, wenda hari n'uwavuga ati byanakumvikana ko atangira yigengeserera.
mu gihe ariko iyo dukurikije amaraporo y'imiryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu ubwabyo bidahwema kugaragaza impungenge z'uko uburenganzira bw'ikiremwamuntu butubahirizwa. We mu ntangiriro umwaka wa mbere ntashobora kuba umuntu uri kugerageza kureba akita gusa kugarura ibintu mu buryo, noneho ibindi akabirebesha amaso agira ngo anabyumve, akirinda kwihutira kuvuga kugira ngo ibintu bidapfa mu iterura cyangwa byongera kugarurwa mu buryo. Icyo ngicyo nicyo navugaga ko hashobora kuba hari itandukaniro. Ni ibihe bidasanzwe, abaye ambasaderi mu bihe bidasanzwe. Ibyo koko nanjye nkeka ko mu minsi ya mbere yewe ntazaba afite n'igihe cyo kuvuga cyangwa kunenga ibibera mu Rwanda, kuko azaba ari gufata umwanya we, kwakirwa n'abategetsi banyuranye, gusura igihugu niba bifitiye uburenganzira, kuganira n'abafaransa bo mu Rwanda. Sinzi niba muri iki gihe bahari benshi, ariko barahari, kandi hari na za entreprise, ni ukuvuga ibigo by'imari by'abafaransa bikorera mu Rwanda cyangwa bitangiye kujyayo. Nagira ngo nibutse ko na Niger, mbabarire kuba nkomeza kugereranya, Niger nicyo gihugu cyo muri Afurika y'Iburengerazuba cyarimo sosiyete ya mbere yo mu Bufaransa yari ikomeye, Areva, kubera uranium. Kubera uranium ni ukuvuga ko Ubufaransa bwari buhafite ingufu cyane, n'ubu buracyahafite ingufu zikomeye cyane, ariko ntibyatumye hataba ubwo buryo bwo kutabona ibintu kimwe. Iyo amatora yegereje, hari ubwo igitutu kiyongera ku bantu barwanya leta cyangwa batavuga rumwe nayo, noneho bigatuma abambasaderi nabo bacana amaso bagakanura bati ko tubona ibintu bimeze nabi. Akongera akandika bimwe yandikaga muri 1991 na 2, akavuga ati ndabona hano mu Rwanda mu gihe twitegura amatora azaba mu mwaka utaha cyangwa mu myaka 2 itaha, turabona ibintu bimeze nabi cyane. Nizere ko atazajya abuza abakozi be cyangwa nawe kwibuza gukora raporo zivuga ibyo ngibyo. Ubwo rero ngakeka koko mu minsi ya mbere nk'uko wabivuze azigengesera, ariko twe tuzajya tumwibutsa, kuko niko kazi kacu nk'Abanyarwanda, baba abari hanze mu mahanga cyangwa bari mu Rwanda bo muri opposition. Tuzajya tumwibutsa ko ataje i Kigali aje gushimisha ubutegetsi bw'u Rwanda gusa, agomba no gushimisha Abanyarwanda. Ni ukuvuga rero ko igihe cyose azajya ahumiriza cyangwa agashyira ikiganza ku maso kugira ngo dukeke ko ntabyo yabonye, tuzajya tumwibutsa. Nizere ko bagenzi bacu bari mu Rwanda, ba Victoire Ingabire, ba Ntaganda Bernard, n'abari abandi bari muri opposition, bari abasore n'inkumi batangiye gukanura cyane bakavuga ibiba byose, nizere ko azemera kubatega amatwi no kubaganiriza, nanone ku buryo batamurega ko ari inyuma y'ibikorwa byabo. Ariko rero bambasaderi bose bari mu Rwanda, ambasaderi w'umunyamerika kandi tuzi ko ari umuntu wiyegereza ubutegetsi cyane, ariko arabakira rimwe na rimwe bibaye ngombwa, arabakira. Bo rero ntabwo bazajya bagenda bavuga ngo umubyeyi uraje, turi mu gihugu cy'amahoro, turi mu gihugu cy'ubwigenge, turi mu gihugu cy'ubutabera. Bazajya bamubwira ibiba, bamuhe n'ingero. Twizere ko agifite umutima wa Antoine Frère wa kera wavugaga ati ibi bintu ntabwo ari byiza ku gihugu tubana nacyo, natwe kera wenda bizatwandikwaho. Ese kuki atavuga ati ibyatwanditseho muri iriya raporo ya Duclerc, ngewe ambasaderi kuki nakora amakosa nanjye kera bikazanyandikwaho nk'uko nagerageje kubyandikisha kuri bagenzi banjye bariho icyo gihe. Ndakeka rero ko twe tugomba gukora akazi kacu, abyanga abishaka, ariko tugomba kumuhozaho amaso, kumuhozaho ikaramu, kumuhozaho telefone bibaye ngombwa, kumuhozaho za Twitter, kumuhozaho za email. Mwebwe abanyamakuru muri mu mahanga n'abari mu Rwanda batinyuka kuvuga ukuri, namwe mugakora akazi kanyu, kugira ngo tumuherekeze muri uru rugendo rutoroshye, kuko ni urugendo rutoroshye, kugira ngo inyungu z'Ubufaransa zitaharenganira, nubwo atari yo nshingano yacu,
ariko burya ziharengane n'izacu twebwe nk'abantu b'impunzi batavuga rumwe na leta y'u Rwanda, natwe izacu ziba zihungabanye. Ni ukuvuga rero ko nta warahira ngo bizagenda gutya cyangwa kuriya, ariko twizere ko bizagenda neza, ko atazacuruza cyangwa ngo gurishe roho ye n'umutimanama we. hari ikintu wari ukomoje ambasade cy'uko hari ibindi bihugu bihagarariwe hariya nyine, wari utanze urugero rwa leta zunze ubumwe za Amerika, ariko wowe urabizi nk'umuntu nyine wakoze mu bintu bya diplomasi kugeza ku rwego rwa ambasade, biriya bihugu by'ibihangange ku isi biri mu bihugu bya Afurika bihagarariwe muri Afurika, ngira ngo bigira n'ubwo bihurira hamwe ku kibazo runaka, ku buryo nubwo twaze tuvuga tutiwe biranumvikana ko kubera kugerageza kugarura umwuka mwiza ashobora gutangira hari ibyo adashyira muri priority, adashyira ku by'ibanze, ahubwo umwete akabanza kuwushyira mu kugarura ibintu mu buryo. Ariko noneho kuba ibyo bihugu by'ibihangange hari ijisho bigira, bikaba ijisho rimwe n'imyumvire imwe, ibyo ngibyo ngira ngo umuntu uhagarariye igihugu nk'Ubufaransa hari aho atabicikira. sinzi icyo bivugaho. Ibyo niko bigenda koko. Buriya mu minsi ya mbere y'ambasaderi akigera mu gihugu ashyizwemo nyine kugira ngo akorere intumwa y'igihugu cye, aragenda biterwa nanone n'imico yo mu gihugu. Hari ubwo ugenda ugategereza kugira ngo utange icyo bita lettre de créance, ibarwa iguha ubushobozi bwo gukora akazi kawe ka ambasaderi. Hari ubwo bitinda cyane, hari ibihugu bikomeza ugasanga nanone bigaterwa n'igihugu uturutsemo. Iyo uje uri ambasaderi wa Amerika cyangwa w'Ubufaransa cyangwa ibindi bihugu bingibi byampatse ibihugu bikomeye, hari ubwo muri Afurika baguha igihe vuba cyane ugahita ubonana na perezida, cyane cyane ko ufite n'imishinga ubazaniye myiza, ariko rero bishobora no gufata igihe. Hagati aho rero n'igihe utaratanga izo mpapuro perezida w'igihugu cyaba yaraguhaye ati zishyire mugenzi wanjye, izo bita lettre de créance, z'indamutso zo gusaba n'umubano mwiza hagati yacu, icyo gihe uratangira ukabonana n'abantu bamwe na bamwe. Hari ibyo bita rero visite de courtoisie. Visite de courtoisie ni ukuvuga kubonana n'abantu bamwe na bamwe bangombwa, nanone uhereye ku byo ukeneye vuba vuba kugira ngo uzatangire akazi kawe wisanga. Ambasaderi w'Ubufaransa rero, nibuka ndi muri Ethiopia, ni rwo rugero nkunda gutanga, ariko navuga n'ibyo mu bigiye uko nabirebaga. Akenshi yahageze abanza kubonana n'Abanyamerika, akabonana n'Abongereza, ndashaka kuvuga kubonana na mugenzi we w'Umunyamerika, ambasaderi w'Ububiligi, ambasaderi w'ibindi bihugu, noneho agatangira no kubonana n'abambasaderi ba Afurika, ariko bamwe na bamwe yatoranyije, agahera kuri Cote d'Ivoire kuko nicyo gihugu cya mbere usanga Ubufaransa bukomeyeho, Cameroon. Twebwe igihe cy'intambara bashakaga n'ambasaderi w'u Rwanda mu minsi ya mbere kugira ngo bamenye uko ibintu byifashe, ariko hakaba n'abandi bambasaderi amara amezi 3 atarabonana nabo rwose, kuko hagati aho abakorana za visite de courtoisie kujya gusura nyine abantu bifuza kubonana nabo mu gihugu ahagarariye mu iki, kubonana na ba ministre. Ntabwo babonana na ba ministre bose, nanone wa mbere ni ministre w'ububanyi n'amahanga nabo bakorana, noneho agashyiraho na ba ministre bandi bafitanye imishinga n'Ubufaransa. Akenshi nuko bigenda, noneho akabona gutangira akazi ke. Nkeka rero ko nawe ari uko bizagenda, kandi rero yubakira cyangwa bakwakira, kuko hari n'ubwo bamwe bavuga bati reka tugusange iwawe tuganire, ariko akenshi ambasaderi wihagazeho aravuga ati nibyo uzaze kunsura tuganire, ukajya ukamusanga mu biro bye mukaganira, akenshi mufata ikawa, kafe. Ndibuka ko ni faze ikomeye cyane kubera ko higira byinshi. Bose baguha ikintu kimeze nka raporo, bakubwira bati dore iki gihugu ko cyifashe. Hakurikijwe nanone abafitanye icyizere n'igihugu cyawe uhagarariye, bakakubwiza ukuri
abandi bakakugwiza igice kubera ko bataba bakuzi kandi wenda ibihugu byabo bitabanye neza n'Ubufaransa tuvuge nka Antoine Enfray akavuga baturiya mu Faransa ntituzi icyamuzanye reka tumubwire bike atazajya no kubisubiramo wenda tutabizi icyo gihe uhigira byinshi cyane naguha urugero nageze Addis Abeba mu kwa mbere 86 noneho mu gihe ntegereje gutanga impapuro za Perezida Habyarimana kugeza kuri Mengistu ntangira kubonana na bamwe umuntu nashobora kwibagirwa n'uwari uhagarariye Etats-Unis yari chargé d'affaires Addis Abeba ariko yari asanzwe ari ambassadeur Kampala ariko kubera ko nta ambassadeur bari hagati ya Etats-Unis na Ethiopia aje muri Ethiopia bamugira chargé d'affaires kandi yari ambassadeur full uwo mugabo yambwiye ibintu byinshi cyane ntarinzi niwe wa mbere wambwiye ati nimutitonda muzaterwa muri 86 mu kwezi kwa kabiri ndakeka ati abanyarwanda nsize hari inyuma nimutitonda bazatera igihugu cyanyu niho natangiye kumva bikomeye n'urugero nkubwiye ukuntu ba ambassadeur bashobora kuguha information bitewe na none ahubwo wunze muryabo maze iminsi numva bavuga yuko nta wavuga ko ibitero byatunguranye yarabimbwiye rwose mpana detail nyinshi ambwira abo babonanye ambwira uko abibona noneho nyuma yaho niho nabajije bagenzi banjye bikambara nsanga koko ibyo avuze ari ukuri kandi ibyo avuze byose byageze aho biraba nukuba rero kuri ya mugabo Antoine Enfray nawe nagera i Kigali azahasanga abambasaderi atazi bagenzi be bamuganirize bamwe bashobora kuba batishimiye ibibera mu Rwanda bamubwira bati wa mugabo we nubwo mumaze kumvikana ariko dore uko ibintu byifashe dore uko iyi regime ifata abatavuga rumwe nayo dore uko abantu bazimira buri munsi dore impamvu u Rwanda ashobora kuba buri yavuye azavipari afite note nyinshi cyane zimusobanurira ibyo byose ariko hageze ugahura n'usanzwe akorana n'icyo gihugu ugiyemo birahinduka bakamubwira bati dore impamvu u Rwanda rufite umubano mubi n'u Burundi rufite umubano mubi na Uganda dore uko byifashe muri RDC muri Congo dore uko byifashe na Tanzania dore uko byifashe n'ahandi noneho bigatuma nawe atangira kubona ibintu mu buryo wenda butamujyanye atarafite mu mutwe nicyo gituma tugomba kugira icyizere ariko ashobora no kuhagira bakamuyobya bigatuma aba wenda ahengama biri kujyana na cya kindi cy'uko ni igihe cyo kugira ngo amenyerane na bagenzi be b'ambasaderi ahasanze bigatuma icyo cyizere nuko bashobora kuzakorana aho ngaho gukorana ni naho nagira ngo dusoreze kuko noneho niyo hari ikintu bumva bagomba kuba baganiraho hari ikibazo gikomeye ari ingingo ikomeye ku gihugu bahagarariyemo igihugu cyabo hari igihe bavugana kugira ngo wenda babe bagifataho navuga imyumvire imwe ni ibintu bikunze kubaho ibyo ngibyo tuvuge niba habayeho impungenge runaka zifata tugarutse ku cya kindi cy'uburenganzira bw'ikiremwamuntu bakaba tubita mu gifaransa concertation kuba bavugana hagati yabo kugira ngo bakigireho imyumvire imwe niba hari n'icyo bagomba kukivugaho bibe byagenda ari ijwi rimwe ibyo ni ibintu bikunze kubaho cyane cyane kuri ibihugu bikomeye bikunze kubaho kandi bizaba kuko iyo usomye nanone ibyandikwa mu binyamakuru bikorera leta y'u Rwanda nka Igihe New Times ubu mu minsi iri imbere za Rushyashya zigiye kuransa amabombe kugira ngo aze zibanze kumuhungabanya amenye ko bagomba kwitonda icyambere azakora ngiye uko mbibona azakurikiza nanone inshingano Perezida Macron amuhaye uri yaramubwiye ati genda wifata utya icyo nshaka ko ugeraho niki ako niko kazi ka mbere azakora ko kugarura umubano mwiza hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa kugenda
akanyomoza ariko atasakuje ibirego bishya bitangiye kugaruka nanone, kandi twari twumvise ko Perezida Kagame ko yishimiye ibyo Macron yavuze, none batangiye kurega ibindi. Bityo ko bari bavuze ko Turquoise yitwaye neza, ko yakijije abanyarwanda abatutsi ikabavana mu rwobo, none batangiye kurega Turquoise ko yafataga abakobwa n'abagore ku ngufu, haba Bisesero haba Nyarushishi. Biranditse mu binyamakuru byo mu Rwanda mu gihe article basohoye ejo bundi ku itariki ya 14 biranditse, harimo n'amazina y'abagore ngo Colonel runaka cyangwa runaka yaba yarafashe ku ngufu, ibintu nyine by'ibihimbano tumenyereye. Ambassadeur, uravuga ko ari ibihimbano kubera ko muri iriya raporo declare ibyo ngibyo ntaho byagaragaye, niyo mpamvu wowe ushimangira ko utabibona mu kuri, nicyo ushaka kuvuga. Hanyuma ukaba unabwira abantu utabibona mu kuri, nuko nzi byabaye kandi nkaba nanjye mfite ubuhamya nahawe, kuko ni ikintu nakozeho ubushakashatsi bukomeye. Mfite n'umuntu wo mu muryango wanjye bagiye gushakisha kubera ko yari Nyarushishi, kumushakisha ngo ahamye ko abafaransa bamufashe ku ngufu. Naganiriye nawe arambwira ati barasetsa, bamfata ku ngufu, ati n'umuntu w'umunyarwanda uwo ari we wese ntabwo yashobora kumpagararira iruhande kuko twabaga tunuka badukuye mu myobo mu bishanga. Ikintu abafaransa cya mbere bakoze ni ukutwemerera bakadufasha kujya ku mugezi wari hepfo aho, bakajya baduherekeza, abajandarume b'abanyarwanda bakabaherekeza ku mugezi kugira ngo hatagira interahamwe zabashimuta. Urumva, yarambwiye ati ntibyashobokaga, ati ko hari ibihumbi n'ibihumbi birenga 10 na bingahe. Uwo mufaransa yari kuza muri camp, muri za shitingi, muri za burende gutora umukobwa ashatse, turi hehe. Yabikoze nta na rimwe byigeze ibyo bintu rwose ni ikinyoma. Kubera ko turi ku musozo, urwo ni urugero rwerekana ko Ambassadeur mushya w'Ubufaransa mu Rwanda Antoine Anfray hari ubwo ashobora kugira gutya akabona hari ibindi byongeye kuzamuka mu byahise mu bihe bishize, uko azitwara nabyo bikaba bigaragaza ko ari akazi karemereye afite, wenda bimusaba mu rwego rwa diplomasi kuzagira uko abivuga bidahise wenda bisakuza, ariko burya ibintu bijya gusakuza iyo byarenze ihaniro. Ukaba wibaza rero uti azabyifata mate, n'akazi katoroshye. Turi kugana ku musozo. Azagera i Kigali, Jean Claude azagera i Kigali yarabibonye, kuko niba twe tubibona mu binyamakuru nawe arabimenya. Iyo tubibonye mu Kinyarwanda, abafite ubushobozi bwo kubishyira mu Gifaransa babishyiramo tukabiganiraho, burya bamenye ibyo tuvuga n'ibyo dukora. Ambassadeur mushya azagenda byose abizi, azi ibyo babahishe, azi imitego babateze, azi umukino batangiye gukina wo kutubahiriza ibyo abaperezida bombi bavuganye, kuko biriya ntabwo Macron na Kagame bavuze bati reka twumvikane imbere y'abanyamakuru, twumvikane imbere y'amahanga, ariko numara kugera i Paris tuzawukurikiza imijugujugu. Dubiza batarabyumvikanyeho, ahubwo ni strategy ya Kigali iteka nuko bakora, turabizi nuko bakora kugira ngo bakujijishe, wenda ubahe imfashanyo, ubahe za vaccin, ubahe miliyoni 500 z'amayero kugira ngo bikorere imishinga yabo, wamara kugenda bati turakwereka noneho aho duhagaze. Niko bari kubigenza rero, bari gusabye Ubufaransa cyane hari i Kigali. Urumva wenda ibindi twabiharira igihe kizaza, uko bizaba byifashe. Twizera ko umubano w'ibihugu byombi, kubera ko abene b'igihugu baba Abafaransa b'Abanyarwanda, ntekereza ko babigiramo inyungu bose, umubano ubaye koko ugarukanye umwuka mwiza. Twizere ko ariko bizagenda, uko bizagenda uko ariko kose tuzongera uri umwe mu bantu bashobora kugira icyo batubwira uko baba babibona aho bizaba bigeze. Uyu munsi dusubikira aha tugushimira rwose yuko wafashe uyu mwanya kugira ngo udutekerereze, wowe wamenye mu myaka 30 ishize Ambassadeur mushya w'u Rwanda
ambasaderi Antoine Amfray ukaba rwose wamutubwiye ndetse ukanatubwira ibibazo cyangwa akazi karemereye ubona kamutegereje. Wakoze cyane rero ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, turakwifuriza ibihe byiza. Nawe wakoze kuntumira Jean Claude, kandi ndagira ngo nongere ngushimire kuba uduha aho tuvugira tukabwira abanyarwanda, tukabwira abafaransa tubana nabo muri iki gihugu, ndetse tukabwira isi icyo dutekereza ku mubano w'ibi bihugu turimo n'igihugu cyacu dukomokamo. Kandi ndagira ngo mbwira abanyarwanda ko twebwe ntabwo twifuza ko umubano ugenda nabi, turifuza ko bitungana, abanyarwanda bakisanzura mu Bufaransa n'abafaransa bakisanzura mu Rwanda. Nicyo kizatuma twese tugira amahoro. Urakoze cyane. Turagushimiye ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, mwakoze cyane namwe abo dukomeje kubana. Ibihe byiza naho ubutaha.